wari uzi ko ushobora gushyira ifoto yawe cyangwa iy'umukunzi wawe muri keyboard yawe uzajya ukoresha buri munsi. Ngiye kukwereka muri iyi video, ngiye kuba nakwereka uko bikora. Washyiramo ifoto ushaka, wahindura background y'uburyo wandika muri telefone yawe. Muruva ati keyboard ni kwa kundi wandika amagambo ubimwuriya muri screen yawe. Ngiye kuba nakwereka rero. Icyo nagusaba rero nuko bakora subscribe kuri iyi video ndetse ukayihereza like, akora uko tubikora. Uri kubona iyi keyboard yanjye, ngira nk'uko kubibona, uri kubona yuko iyi ngiyi ushaka kuba washyiramo ifoto yari yose ushaka, nimba ari umukunzi wawe ko wayishyiramo, nimba ari ifoto yawe runaka uko wayishyiramo. Ngiye kukwereka ni gute wabigenza ukaba wabasha gufata ifoto y'umukunzi wawe ukayishyira muri telefone yawe ku buryo izajya igira uzajya uhita uyisangamo neza nk'uko ubishaka, cyangwa se ugafata ifoto yawe ikajya ijya muri keyboard yawe ukazajya wandika uyireba nk'uko nguko uriyo. None ikindi akarusho ndibuze kongera kukwereka, ndibuze no kukwereka uburyo ushobora kuwahindura font zano mashusho gutya. Uri kubona ushobora kubona nakwereka uburyo ahangaha wanahindura amabara y'izi nyuguti, ugahindura amabara ukayagira icyatsi, ukayagira orange, ukayagira umweru, ukayagira umutuku, ukayagira uko ubishaka. Nk'uko uri kubibona bikugenda bihindagurika, ushobora guhitamo ibara ryose ushaka. Muri iyi video rero ngiye kuba nakwereka uko bikora. Icyo nagusaba nuko wakora subscribe, ugakanda like kuri iyi video, ugakora like, ugakora subscribe, ugasharinga kino kiganiro. Reka nkwereke uko tubikora rero intambwe ku yindi. Please umenye ko wakoze subscribe. Twagiye cyane rero. Reka nkwereke uko bikora, se ni gute wabigenza ubu. Okay, none reka nkwereke ese ni gute bitangiye cyangwa se ni gute wabigeraho. Ubu ngubu nahise nyisubizamo nkwereke uburyo byari bisanzwe bimeze. Twese nkuko bisanzwe dusanzwe dufite phone yari yose. Mwibutsa yuko no muri telefone ya Intelligent Imagine yabe ikosora phone yari yose wabikora. Mbere na mbere ugiye kuza ubanze ufungure Play Store, ugiye gufungura Google Play Store. Sibyo? Ugiye gusacingamo ijambo ngiye kuwe nakwereka. Ugiye gusacinga My Photo Keyboard. Sibyo? Harimo application nyinshi yego ndabyemera, sibyo? Usacinge My Photo Keyboard, usacinge gutya My Photo mu cyongereza mpana mu Nyarwanda Photo Keyboard, sibyo? Keyboard gutya ukora mu screen yawe, then urangiza uhite usacinga. Nibyo pe uraza kubona ibintu byinshi cyane, amafoto menshi, ariko uzurebe akangaka uzuyitemo kano rwose ndabwira neza uko utakabona handitse ngo My Photo Keyboard. Ngira ngo urahita uyibona, dore ngingaka kantu abari umukobwa ureba gutya hano hejuru cyo ngaha. Then urangiza uhite ukandaho. Ukimara gukanda uraza guhita urangiza uyidownloadinga muri telefone yawe. Numara kuyidownloadinga yamaze kuba nyine yagira muri telefone yawe gutya, already yamaze kuba yagiramo, ukayidownloadinga urahita uyifungura, sibyo? Ushobora utayifungura rero ushaka wayisanga mu application yawe gutya. Uraza urebe keyboard yawe nyine, urahita uza mu application yawe uyikandeho, sibyo? Cyangwa utegereze irangire ukande open. Nukanda open rero baza kuba bakamamazaho gatoya kwa nyine bari gukifungura. Ndakubwiye yuko muri phone yari yose bikora, abe Airtel Intelligent Imagine, aba ari telefone yose birakunda. Trust me, this thing is very true, right? Okay, birarodinga cyane bigatinda. Iyo biramutse bitinda ushobora kuba waza gutya ugakanda, dore ukanda handi, urabona handi hagati yo kubikuramo. Urabona y'umwanzi hagati kuri ya buto hagati iyo bari gukuramo ibintu byose. N'umwanda ku yindi y'ibumoso yo ku ruhande akazamo ibintu bintu, ukayituza gutya ukayikuramo gutya, ukayituza wongera ukagaruka kuri Play Store ukayidownloadinga, ukayifungura cyangwa se ukaza no mu application yawe ukawayikandaho igafunguka. Nuko nguko rero mu gihe ubonye nyine biri kurodinga cyane bigatinda, sibyo? Bahita birodinga none bihita byihuta, sibyo? Hanyuma barazwita kuzanira bino bintu bimeze gutya, sibyo? Bakuzana ibintu bimeze gutya, ukande kuri OK, then numara gukanda kuri OK, ubwo ukanda kuri like iyi video, sibyo? Hanyuma nubusoza uraza kwita ugera hano ngaha ugiye gukora ikirero. Twe tugiye kujya twigiza durase ku ntego ibiri ndabigusobanura nyuma twabanje gukora icyo twashaka kugeraho muri no video. Uhita ukanda hano kuri add, ari ikimenyetso cyo guteranya. Numara kugera ngaha uhita ukande kuri aka kantu, uhita ukanda kuri aka kantu kano gutya, akangaka kano ni kuri uhita ugakandaho, sibyo? Nuko uhita ugakandaho kanzamure neza kugira ukareba utaza gukanda ku atariho, ukande ahangaha. Siniko nikubwira uri ko wareba ahangaha ni uza gukanda. Okay, urangiza uhakande. Numara kuhakanda uhita kuzana mu byumba bya phone yawe, uzuyitemo ifoto yari yose uze ushaka. Niba kano kantu gutyo uragaterura, sibyo? Uhita ugaterura, uragaterura nyine ukazana hejuru. Nimba ushaka kuko biza hasi, niba ari hejuru ku masura, nimba none ushaka kuba wagira ute nyine wakora expand kugira ngo ibe ndende, urakanda gutyo uzajya umanura gutya hano, kuzajya ugenda umanura hano, iba yitazura cyane, sibyo? Okay, ndashaka kugeza hano. Nimara kubikora nkabona karanga nshaka kuba nageza nono ahangaha hano
Okay, no kuvuga ati niba umaze kuba wabikora hano hari utundi tuntu ngiye kuba nakwereka gato bigahita birangira. Akangaka anga uyu akanze ifoto ihita yijyana ku ruhande gutyo bita byikora nyine bita bihinduranya position. Iyo makanze gutya bijya kuri ruhande, nakanda nanone bikajya kuri ruhande. Kubibona nakanda gutya bigacurama cyangwa se bigacuramuka, ngira ngo uri kubibona neza cyane. Okay, hanyuma iyo umaze guhitamo uburyo ubishakamo bituzuga kanda kuri kano kantu kavi kagakanda, wamara ugakanda urabona ko iyi se imara ko yajyamo. Gusa ngiye bari preview ntabwo ubora wakarangije ko wabisavinga. Uri kubona gutya birasa umweru, sibyo? Birasa umweru nyine gutyo uri kubibona, sibyo? None iyo uje gukoresha kano kantu ajya amaze gusobanura katoya. Iyo uje gukoresha kano kantu ushaka kugira ngo bize kuba se bigaragara gute muri no foto, hari ukuntu urabona nkazanye cyane, ubona nyine bitabisa ukuntu aho ngasubije inyuma bitabisa black ku buryo n'inyuguti zigaragara cyane. Hari igihe ushobora kuba yishyiramo ifoto ifite gradient nyine cyangwa se ugasanga nyine opacity ntabwo iri kuza neza, nyine ukajya gukoresha transparency kugira ngo wenda inyuguti zigaragare, cyangwa ukabona inyuguti ntabwo ziri kugaragara ari kwigaragara mu ifoto gusa. Kano kantu ndi gutambitse nicyo kazagufasha rero, uzakagabanya cyangwa se ukongera bitewe n'uburyo ushaka. Mu ngenda ndashaka kubize kuba bimeze gutya, yego niho ngiye mbishaka, ariko kuba bitewe n'ifoto nasizemo. Okay, ibyo ngicyo ni kimwe, ubwo turagisoje. Hanyuma ahandi hakurikiyeho no ahangaha uri buze kuza hano ha titre cyangwa se ha fonts, ni cyo bita font styles. Font style ni kwa kundi nyine inyuguti usanga ziberamye zicuramye, ntabwo zo zicuramye, nyine ari nini ziri bold cyangwa se zitsindagiye, nyine ziri mu mukono, nyine ku buryo ubona biryoshye pe n'umuntu uri kubiraga avuga ati wow, mbega telefone nyine umuntu akabyibazaho. Okay, ushobora kuba wahitamo nyine ko ushaka muri utungutu, tuvuge reka nyimitemo wenda nk'aka numva ariko wenda uhitamo ako ushaka akusizemo, bakahita bamamazaho gakeya cyane, nyine bukeya cyane, cyangwa se nabo bamamazaho ko kari downloading. Urategereza kakakora downloaded, nyine ikaba downloaded, ugategereza gato. Wow, urabona ko ise iba downloaded. Iyo imaze kuba downloaded uhita ukanda kuri apply. Iyo ukanze hano kuri apply, n'igikanda apply uri kubona hano gutyo ukuntu biri gusa hano muri screen bihita bihinduka, font zahita zihinduka. Ndakanda kuri apply, urabona ko zise zihinduka, ariko ukuntu zihindutse ntabwo mbikunze. Ukuntu zihindutse ngiye ntabwo mbikunze. Ushaka kuwaza ugahitamo izindi nyuguti wenda runaka ushaka. Ndumva iyi ngiyi yawe nziza, nyine uhitamo nawe akushaka, hanyuma ugakanda utegereze bidownloading ikingakura. Okay, none numara kubikora ubwo ari gihe none ushobora kuba wahitamo nka leta imwe muri izi ngizi, wenda ugasanga irakomeze biratinda birarodinga. Ubwo nyine bishobora kuba byawe biri gutegwa na network yawe itari kugenda yihuta, ugushaka kuhita wakanda kwa kuntu ukayikuramo gutyo ugasanga mutangiye kugira bize kuba byagenda neza. Hanyuma rero ahandi iyo ushaka guhita uhindura amabara n'ubundi iyo uri hejuru nyine wamanuye gutya wakanze hano n'ubundi tubona gutya amabara, ushobora kuba wahitamo amabara gusa, uhitamo bara ushaka, ibara ushaka nyine kugira ngo bize kuba appeared hano, niba ari orange, niba ari icyatsi, niba ari blue, cyangwa se uko uri kubishaka biterwa n'uburyo bishatse. Mujye nkunda ka pink, ngiye niko nikundira ngewe, nkunda ka pink. Ushaka guhitamo gutyo uko bishaka, cyangwa se ukaza ahangaha kuno kuri kano kantu, sorry ukahita ugakanda hano ahangaha. Hano niho ushaka kuba waza ugakanda ahangaha, ushaka kuba wakanda wahakanda nabwo ukakanda ukitaguhereza ikintu kimeze gutyo bita karawiri. Karawiri ni ukuvuga ati uhitamo ibara ushaka gutya, nimba ari kugarura mu mweru ukaza mu mweru gutya, ukaza ugakanda hano gutya, nako nyine biba biri ukuza biri buze kuba biri bonded ukuntu. Ngiye nkunda ka pink nyine right. Hanyuma nuko nguko uze kuri kwaze ko wabikora, hanyuma wamara kubikora ugakanda kuri okay, bigahita binduka nk'uko uri kubishaka azi nk'uko uri kubirebana ahangaha. Ushaka kubigarura mu mweru uzashaka uburyo usubira mu mweru cyangwa se ubongere ubikuremo gutya. Hanyuma nuko nguko rero ubigenza. Hanyuma numara kubikora hita uza ukanda hano kuri kano kantu ka V, ugakanda kuri kano kantu ka V, wakanda kuri kano kantu ka V ugahita kubwira ngo uze ukore kuri enable. Uraza guhita ukanda kuri enable hano gutyo, urasana ngo gasi icyatsi, urabanza gukanda. No kuwakanda rero sasa iyo umaze kuwakanda uhita guhitishamo ugakanda akantu ka setting ukagafungura, sibyo? Tugakanda kagafunguka. Then umara ugafungura none ukahita ugakanda hano nditse ngo switch, ukahita ukanda kuri switch gutya. Umara ukanda kuri switch ugategereza gatora, ukahita ugahita hano nditse ngo my photo keyboard, hano harimo agatima ni uhita ukanda kuri my photo keyboard ukahitamo. Wamara kuhitamo ukahita ugakanda nditse ngo skip. Kuri skip ni uhita ugakanda, kimara kuhakanda gutyo bamaze kuba yajyamo ako kanya, ugahita wongera no kongera ugakanda kuri kano kantu ka V nanone kara kantu kakemeza. Ubwo ikaba yamaze kuba yamara kuba yaba ebo yamaze kuba yajyamo, sibyo? Yamaze kuba gutya yajyamo neza cyane intambwe ku yindi. Hanyuma ugakandaho
kabyakunda ni uhinduye ibara nanone mutagira ngo ugahita ukanda kuri yes gutya no gukanda kuri yes ugiye amaze kwagizamo iyo amaze ko yavamo. Hanyuma izi ni izindi setting rero, izi ni izi setting zayo. Video sinshaka iba ndende, nushaka wenda ibintu ukeneye ku mayijyanye n'ama keyboard, hari n'ubundi buryo ushaka kuhahindura keyboard bisanzwe. Hano rero mwaritse uburyo washyiramo keyboard isanzwe yawe. Uno setting za keyboard rero sinzi niba nazijyamo ko video ndabona iba yabaye ndende, kubona ngaka ni akantu gatamana n'iminota 5 nuko keyboard setting rero ngiye kubereka ibiki. Hako nyine nuko ari setting ubu ukwiye kumenya, ushaka kuba wakongera size y'izi nyuguti, siyo ushaka kuba wakongera size y'izi nyuguti ukabona size zikugara ntabwo zikuza neza, ko wazongera gutya mu mubyimbo wazo, ko wakongera ino keyboard ikaba nini gutya, hasi wenda keyboard cyangwa se uko nyine zigenda zitandukana ukabyongera. Ni nkuko ngukora niko nabikubwiramo. Yego ushaka nyine ko wabikora, utabishaka urabireka. Hanyuma nibyo ngibyo rero general keyboard zo ni zisanzwe, gusa kano kantu ka ndumva nta kandi, sibyo? Yego murakoze cyane kwa mwarebye zino video, kwa mwarebye kino kiganiro mukakigeza hano ngaha, ndabashimiye cyane kwa mwatukurikiye kubyo twakuraga ku biganiro byacu. Mukore like, mukore subscribe ujya muzayibona n'ibindi biganiro byose by'ubwenge tuzatubagezaho. Hanyuma kugira reko byanakoze ndamutse nje nko kuri mutugiye nko kwandika kwaza mwandikiro no ko ifoto yamaze ko yajyamo nkuko ubibona, ifoto y'umukunzi wawe cyangwa se yawe. Urakoze cyane rero, nzabereka n'utundi keyboard tumeze neza, nzatubakorera ngukore ama video neza nkuko bikwiriye. Ndagushimiye cyane no kwakundi ukopia ikintu uzajya usanga hano ari akantu kameze ngapira, kano kantu kameze ngapira gutya nyine na Maria wuti nuko nabyita. Ndagushimiye cyane, gusa reka nkwereke sinasigara nasize nkweretse uburyo ushobora kuba wabikora mushatse kubikuramo, ariko nukuza ugasiba iyo application nuko nkuko bikora. Ndagushimiye cyane, Imana igumugisha mu kiganiro.